Nkuko bisanzwe ni Chantal Hakiza, mama w'abana batatu ndi mariye, agiye muri Amerika niho Imana iturindengeye n'umuryango wanjye. Rero happy Monday, uwa mbere mwiza, Imana ikomeze kubana namwe, Imana ibiteho mu byanyu byose. Narinjira kugira ngo mbibutse uyu munsi ni wa munsi wo kuwa mbere abantu twubatse tujye imbere y'Imana dusengera ingo zacu. Dusenga twiyirije ubusa, no kuvuga ko turabyuka mu gitondo tugasenga, hagati mu munsi tugasenga, hanyuma nimugoroba tugasoza amasengesho nyuma ya saa 12 dusengera ingo zacu kugira ngo Imana yongere urukundo mu ngo zacu, kubera ko rurakenewe cyane muri kino gihe. Yongere kubahana hagati yacu, yongere kugana tugahuza mu rugo rwacu, yongere kwizerana hagati yacu, noneho tukayihamagara ikaganza cyane kurusha mu ngo zacu, kubera ko Imana niyo yubaka, ntabwo twebwe twubaka, n'Imana yubaka. Ntabwo ari amashuri twize yubaka, ntabwo ari amafaranga menshi dufite twiyubaka, ntabwo ari ubuzi bwiza dufite bwubaka. Ubwiza bwacu ntabwo ari bwo bwubaka, ahubwo Imana yacu yo mu ijuru niyo itwubakira. Niba ubona urugo rwawe rukomeye kandi uri umusenzi, umenye yuko Imana ariyo yubaka. Nubona hari ibintu byananiranye mu rugo rwawe, ngewe ntabwo mbizi, ariko urabizi cyane kundusha, jya imbere y'Imana usenge, kubera ko ni wowe ubizi cyane kundusha. Ngewe ushobora kumbwira ngo ngusengere, nsengera urugo rwawe, mukunda gushyira mu masengesho nkagusengera, ariko amasengesho y'umuntu ku giti cye arakomeye cyane kurusha y'umuntu uwo ari we wese, kubera ko wowe ibyawe byose ubivana mu mutima ukabibwira Imana. Gusenga nta experience n'imwe irimo. Hamagara Imana uyibwira ibyawe byose, ubanze uyishimire kubwo yaguhaye urugo, hanyuma nurangiza wiyeze, nurangiza uyisabe ibyo wifuza mu rugo rwawe. Ni ukuri ko Imana ibingibi mbabwiye nubikora urugo rwawe ruzaba ijoro rito, sibyo? Namwe basore n'inkumi mwifuza kurushinga, nimusengere urugo rwiza. Ushobora guhura n'umukobwa ukamukunda, ushobora guhura n'umuhungu mugakundana, ariko atari Imana yakugeneye. Nawe ujye ufata amasengesho yo kwiyiriza ubusa, usenge mu gitondo ubyutse, hagati mu munsi usoza amasengesho nimugoroba, uhamagara Imana kugira ngo iguhe umugabo mwiza, uhamagara Imana kugira ngo iguhereze umugore mwiza, uyibwira wa wundi wifuza. Imana byose irabikora. Nawe wifuza amahirwe ya kabiri, ntabwo nkwibagiwe, njye nemera amahirwe ya kabiri. Sengera umutima wawe, Imana ibanze ikubohore, kuvana kuri wa muntu wari uri kumwe nawe bwa mbere, kubera ko hari igihe winjira mu rukundo ugifite wa wundi wa mbere, ugasanga hari ibyo byishe mu rukundo rwanyu, kandi ugushatse aba yifuza umukunzi. Rero banza usengera umutima wawe, ubanze ibikomere byomoke, bimara komoka usengere undi mugabo mwiza, umugore mwiza, byose Imana irabitanga. We yizere, senga uyizeye, ubivanye ku mutima, ndagira mubwire ngo izongera guhereza urundi rugo. Njye nemera yuko umuntu agomba kubana n'undi, ho kugira ngo ugende kuba indaya. Ni byiza yuko wakongera ugashaka, ukagira uwo mugomba kubana nawe mu nzu. Ubwo rero Imana ikomeze kuba mpera umugisha, ndabakunda cyane. Yari Chantal Hakiza.